ni match itari yoroshye na gato kuko cya mbere nk'abakinnyi dufite fatigue kubera ama match turi gukina kurikirana. So nabonaga ko match agati yacu yari match urebye ari equilibre, ariko Rayon Sports aje kuturusha ko twagezeho tubona karita y'umutuku, umva ari match ntabwo yaje koroha. Shampiyona bisa nkaho n'ubundi gikombe mutazagitwara, uko urebye amakipe asigayemo mu cy'amahoro ubona mufite ubushobozi bwo kuba mwagitwara? Ya urebye imbaraga n'ubundi twebwe ntabwo turi kuri shampiyona, twe twitaye ku gikombe cy'amahoro. Birashoboka kuko adversaire dufite imbere arakinika, birashoboka ko twamutsinda, nawe arashaka gukina cy'amahoro, ariko urebye twebwe natwe turagikeneye cyane kuruta uko shampiyona tuyirimo. Nyuma watsinze igitego, tubona usa nk'usaba imbabazi, byagenze bite? Ya urumva ni Rayon Sports ni ekipe nakwita yanjye, ko ni ekipe yanzamura urwego, ifite aho yankuye ikangeza. So ntabwo nayitsinda ngo nyishimire, ngomba kubasaba imbabazi. Ni geste uba ugomba gukora nk'umukinnyi, kuko ni ekipe ntakwibagirwa, kuko nayigiriyemo ibihe byiza cyane. Wari waje mu kibuga uvuta ibyanze bikunze igitego ningitsinda, ndasaba imbabazi, bikumazemo igihe cyangwa ni ibintu byaje nyine ukimara gutsinda? Oya, ntago byari bindimo, ntago byari bindimo, kuko ntago uza gukina uvuga kuri butsinde. So ni ibintu bita bikubaho kakanya, niyo marangamutima yamfashe yo guhita nsaba imbabazi. Nabonye na Faustin muhita mujyana guserebura, nawe ari gukora ibyo ngibyo, mwari mwabyumvikanyeho cyane uko mwana unyuze muri Rayon Sports? Oya, ntabwo twabyumvikanyeho, ntabwo twabyumvikanyeho. Rayon Sports kuri Faustin ni umubyeyi kuri we. So Rayon Sports ni ekipe twakoreye amateka, ndumva tuba turi kumwe na Faustin kugeza n'ubu, nta ekipe mu Rwanda irabikora. Ndakeka ari twebwe generation yacu twabikoze. So ni ibintu bikiturimo tukibuka, kuko twabikoreyemo amateka. So ntabwo twatsinda, umuntu ayishimagizeho, niyo mpamvu twakoze iriya geste. Mwese murangije amasezerano, binavugwa ko mushobora kuba mwakwerekeza muri Rayon Sports na polisi, ukuri ni ukuhe? Yo, turarangije, turangije amasezerano, ndakeka ndi burangizanye na shampiyona. Ntabwo navuga ko nzajya muri Rayon Sports, ariko biranashoboka, birashoboka ko ndi umukinnyi. Ndi umukinnyi, nshobora kujya muri Rayon, nshobora kujya mu ikipe yose, turavugana, ariko kugeza ubu ngubu mba ndacyari umukinnyi wa polisi. So nurumva polisi niyo iba mfite, nindangiza nzicara. So navuga ngo ntabwo navuga ngo mpengamiye angana iki, ndi umukinnyi kandi umukinnyi uba wemerewe gukina ahandi hose, biterwa na ofure nziza ikujeho. Polisi yigeze ikuganiriza ngo wongere amasezerano, Rayon Sports se yo yigeze ikuvugisha? Oya, nta ekipe turavugana, naba nkubeshye ngo navuganye na Rayon Sports, ntayo turavugana, ari na polisi ntabwo turavugana.